Rogani pas kabeno ne kabidaro. Raja hano kuri rimba. Kande nano ne bishi mirima nako. Ndirimbi watu. Shimima nako ge kanisa. Shimima nako ga. Pastor Mukombozi. Nako gaban. Mani wahumugisha. Twese reka Imana tuyihe amashyi mu izina rya Yesu ko itugirira icyizere. Imunyemerere Imana tuyihe amashyi mu izina rya Yesu. Kubera yuko itugiriye neza. Nasabaga reka duhugukeho. Kuko tugiye mu ikanisa. Ye kuririmba indirimbo ivuga ngo birashoboka wiringiye Imana. Bongere ndirimbe ivuga ngo abahora barira ni muceceke. Bongere ndirimbe n'indirimbo ivuga ngo ndishimye. Ye kuririmba indirimbo eshatu mu izina rya Yesu. Tujye turangire.
Ubatazama
Yoni Peter Mukombozi nawe reka tumukomere amashimwe izina rya Yesu. Ngiye kuririmba indirimbo yitwa Ubuhamya. Nongere indirimbe n'indi ivuga ngo Yesu akurinda usinziriye n'uti. Akurinda ugenda ugataha amahoro. Bari mu kazi nibahora. Reka tubanze ubuhamya. Thank you.
Kandu kundu wana, awa kundi mana, kandu kundu wana, akunda kuchisa me.